byiza wakoze subscribe kuri Nyawe TV show, naho turakora subscribe kingi kindi gihe cyo kuba wakora subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana gatanu kuri gatanu. Ndashimira buri munyarwanda wese wakoze subscribe kuri channel yacu, ndashimira umuntu waduhaye umwanya we, ndashimira umuntu wadutije amaso cyangwa se ibitekerezo akabasha kwicara imbere ya kamera yiwe cyangwa se ya telefone yiwe, hanyuma agakurikirana ibiganiro bica hano kuri Nyayo TV show. Nababwiye ko iyi cano ari izagicaho amakuru amwe namwe mutabashije kumenya mu byukuri. So nizimye amagambo rero, ndagira ngo tuvuge ku muntu bita Umurungi Sabe, afite televiziyo cyangwa se cano bita Isimbi TV. Mu byukuri Umurungi Sabe twebwe tumuzi nkaho yatangiye kwamamara mu gihe cyashize muri hagati ya 2020 2019. Kuva icyo gihe yarakoraga, ariko mu byukuri we yatangiye gukora ntago ndishuwa neza ko niba ari ku Nyarwanda cyangwa se ku Nyarwanda cyangwa kugiye ahantu hakoreha ahantu hamwe muri aho afite ahantu yakoraga. Mu byukuri rero Umurungi Sabe yakoreraga ikinyamakuru kigenga, ariko aza kukivaho ajya kwikora ku giti cye. Mu byukuri rero agiye kwikora ku giti cye, urumva yashinze televiziyo yita channel yita Simbi TV, hanyuma rero ahera ku subscribe umwe kugeza ubwo yujuje miliyoni y'abasubscribe ubu ngubu 2024. Mu byukuri Umurungi Sabe afite byinshi cyane wamuvugaho, ndetse n'ibindi bintu byinshi cyane bagiye bamuvugaho bitari byiza, ariko mu byukuri akenshi na kenshi abantu bo muri iyi si bareba kote mbi, akaba ariyo baganishaho umuntu cyangwa se ariyo bavugaho umuntu. Mu byukuri ntabwo urigero bano umuntu aza kuri social media ngo avuge runaka yakoze ibi n'ibi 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 by'agaciro. Ariko mu byukuri ngiye nkanjye ndahangaha ngiye nababwiye ko ndajya mbazanira amakuru yizewe kandi amakuru twabanje gukorera ubushishozi. Mu byukuri Umurungi Sabe icano yiwe yitwa Isimbi TV ni televiziyo yagutse cyangwa se ni icano yagutse izwi mu Rwanda, Abarundi, muri Kenya, Tanzania, mbega East Africa yose isa nkaho imukurikirana. Mu byukuri abantu benshi bagiye bazaga ngo Isimbi na Umurungi Sabe nebi bavuga amakuru atari yo bavuga amakuru, ariko ngiye byo ngibyo na ba Kadafi mwabonye ko Kadafi nawe yagiye harakavuga ngo umuntu ngo amwohereje ngo gifting gifting izanga amadolari 100 ngahe ngo Umurungi Sabe ngo nayo amuhaye. Mu byukuri ngiye byo ngibyo mbifata nk'ibintu bakubera ko Umurungi Sabe ngiye yakoze ibintu byinshi cyane nge ntabasha kurondogora. Umurungi Sabe ngiye njya kumumenya cyane cyane amumenye 2023 gutyo, noneho aho yatangiye gusupportinga Pastor Theogene nyakwigendera Imana imwakire mu bayo yatuvuyemo, ariko nyine nta kundi twese niyo nzira Imana yo mu ijuru ikomeze kumutuza heza. Mu byukuri Sabe yapromotize Pastor Theogene, kumupromoting avuga ntagaru kugira ati ntagaru kumuhereza ibintu ngo bigende bimufashe, ahubwo yakunze kumutubira kuri Isimbi TV bagakorana ibiganiro by'isana mutima, bagakora ibiganiro byubaka abantu, bagakora ibiganiro umuntu waba uri kukiba ufite umutima uremerewe akavaho asa nk'arahutse. Mu byukuri rero Umurungi Sabe cyangwa se umunyamakuru Isimbi TV yagiye agira uruhare rukomeye cyane muri sosiyete nyarwanda. Ngiye kuvuga uruhare yagize muri sosiyete nyarwanda, nafata uyu munsi ukira n'ejo bundi ukwezi kugahera. Mu byukuri Umurungi Sabe yapromotize Pastor Theogene amufata akaboko babicishije mu ijambo ry'Imana, bavuga ubutumwa yubaka imitima y'abantu, abantu bafite imitima inaniwe bakaruhuka, abantu bafite ibintu bibagose bakaruhuka kubera Pastor Theogene. Mu byukuri Umurungi Sabe yagiye akora ibintu byinshi cyane ngewe ntabasha kuvuga. Mu rupfu none reka twinjire neza mu rupfu rwa Pastor Theogene. Sabe Imana yo mu ijuru izaguha imigisha, kubera ko twebwe tukiri muri iyi si ntabwo twabona ibyo wakoze, ariko imbere y'Imana imirimo ugenda ukorera Abanyarwanda ndetse n'abandi bantu
abona abanyarwanda nabo tuzi abo tutabasha kumenya bo ni benshi cyane. Imana yo mu ijuru igikomeze kuhereza imbaraga zo gukora iyo mirimo ndetse n'umutima ukomeye, umutima utuma nyine ubasha gukora ibyo byose. Mu by'ukuri ibikorwa Isimbi TV igenda ikora, murabizi ko Isimbi TV arubatse, afite abana, afite madamu, afite abana agomba kwishyura amashuri ndetse no kuba mu buzima busanzwe bwa Kigali, mpamvu ko ari ubuzima buba bugoye, urumva, afite na famiye nini agomba gufasha. Ibyo byose yagiye abikora atitaye ko afite ibyo byose bimusaba support. Ndagira ngo ahantu muhatege amatwi mwumve ibigwi by'umuntu, nimwumva ngo umuntu yagiye akora ibigwi cyangwa se umuntu yakoze yabaye intwari, mujye mumenya naho byagiye biva. Mundu dukurikiye, dutize amatwi yawe, hanyuma umaking ushobora kuba wakoze subscribe, nusanga utarakora subscribe then wakore subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana gatanu kuri gatanu. Hanyuma rero umuntu Gisabe yagiye akora ibintu byinshi cyane pe, aho none twagiye tumenya ko afite imbaraga zidasanzwe cyangwa se afite umutima ukomeye, ni mu rupfugwa Pastor Theogene. Pastor Theogene mu by'ukuri apfa Umurungi Sabe yafatanyije n'umunyamakuru bita Chita Magic. Bakoze ibintu by'ubutwari, bagaragaje imbaraga zabo, babikora nta kintu, nta nyungu n'imwe babifitemo, babikora kubw'umutima wabo wonyine ubase gukora ibyo bintu. Mu by'ukuri Pastor Theogene apfa cyangwa se mwitabaruka ryiwe, Isimbi TV na Chita Magic nibo bantu bagaragaye muri protocol cyangwa se mu gutegura ibintu byose uko bizagenda, haba umuhango wo gusezera kuri Pastor kunya kwigendera wacu, haba ibintu byo mu mufuka cyangwa se ibintu byo gutanga ibizakoreshwa mu rugo kwa Pastor Theogene. Isimbi TV yagiye ngo ruhare ndetse na Chita Magic bagiye bagiramo uruhare rukomeye cyane. Ariko reka nibande kuri Isimbi TV. Isimbi TV rero yagiye agaragara mu bintu byinshi yo kwa Pastor Theogene, kugeza nubwo na nyuma yaho ho Pastor atuviriyemo nubundi yakomeje gukora imirimo ye yagombaga gukora. Mu by'ukuri njye akantu njya nkunda gukurikirana kwa Saga, iyo arangije ikiganiro arakubaza ngo hari ibibazo nkunda kubaza abantu nyuma yuko turangije ikiganiro, ese ubu buzima tubayemo bwakwigishije iki? Urumva, hari abantu usanga bafite izo modoka, bafite ayo mazu meza, bafite ibyo kurya, bafite amahoteli, bafite buri kimwe cyose gikenerwa mu buzima, ariko ugasanga ibyo bintu afite nta kintu bimumariye. Arahura n'umuntu ugasanga aramukandagira, arahura n'umuntu uri gusaba ntabwo ati fati n'usisukari. Sabe Imana yego umugisha mwinshi cyane. Hanyuma rero Sabe ibyo byose yagiye abikora nta kintu mu by'ukuri yishingikirije. Sha noneho no kuvuga ngo nyuma yuko Pastor Theogene atuvuyemo, umuntu nge Sabe n'ubundi yakomeje kubana na Madame Pastor Theogene, haba mu kuma supportinga gukora ibiganiro kugira ngo bashyire kuri ya YouTube channel ya Pastor Theogene kugira ngo ikomeze ikore, haba mu buzima busanzwe Isimbi TV yakomeje kuba mu muryango wa Pastor Theogene. None igikorwa cy'ubutwari n'ubundi byagiye gukora ni ubutwari bukomeye kuri we ndetse no ku bantu no muri sosiyete nyarwanda. Ejo bone mwabonye ko yubakiye wa mukecuru, mana we sinabivuga nguke, Pastor Theogene we yamwitaga mama we, yamwubakiye inzu, mwarayibonye inzu isize amarangi meza, inzu ifite amalangete mu nzu meza, inzu ifite amadirishya y'amalovers meza, inzu ifite urugi ku irembo rwiza, inzu iri nk'amakaro meza cyane. Mu by'ukuri iyi nzu itahwa yari yitabiriyemo n'ibyamamare byinshi. Chita Magic yarariyo, Junior Giti yarariyo, we n'umugore hariyo, Chita Magic yarariyo, hariyo Lucky Kimomo yarariyo, hariyo Dr. Sabi yarariyo, hariyo Kiraman yarariyo, abo bose ni abastari bakomeye bajya bagira uruhare. Mu by'ukuri rero umukecuru atuye mu Ntara y'Amajyepfo mu karere ka Kamonyi,
bamwubakiye inzu nziza, umukecuru we bakimara kuyimurikira, man yarishimye arabashimira, arangiza aravuga ati njyewe ntacyo mfite nabaha usibye kubasabira umugisha uva mu gihugu cyo mu ijuru. Noneho bakiri kubaka iyo nzu ndetse n'abaturanyi buriya mukecuru bagiye baba iruhande, uzanye amazi, uje gukata icyondo, uje kugira ate, inzu iruzura. Mu by'ukuri rero na Madame Pastor Théogène nawe yarahari mu gutaha iyo nzu. Ariko ngiye ikintu cyose cyanshimishije, niyo mpamvu umuntu wakoze neza tugomba kumugaragaza na kuri Nyayo TV show, tukavuga imirimo n'ibitangaza yagiye akora, tukavuga uruhare muri sosiyete yagize. Kubera ko ubu ngubu hano hantu hanze hari abantu bafite amafaranga, bafite akazi, bafite everything, ariko bitagize ikintu bimaze. Kuba ufite ibintu udakora ibikorwa runaka bazakwibukiraho, ubu none murungi sabe no guyatuvamo none bibaye ngombwa, ariko ntabwo mbimwifurije, nurugira ngiye kuba bibaye ngombwa katuvamo, tukatujya tuvuga ati oh my god, imirimo sabe yagiye akora ninde uzayikora nkawe, impfubyi n'amapfakazi bajye baca ku Isimbi TV bakabona ubuvugiro, bakabona ubufasha, ninde uzongera kubikora na Isimbi TV. Iyo ngiyo ni imirimo y'ubutware, ni imirimo izahesha ibintu byawe byose, yo roho yawe akamaro mu gihe uzaba umaze kugira mu gihugu cyo mu ijuru. Njyewe nkunda kuvuga umuntu wakoze ibintu by'ubutware, aho ngaho nibo tuba dukeneye mu buzima bwacu bwa buri munsi. Kugeza magingo aya ngaya ni ukuvuga ngo rero Isimbi TV, umuntu uwo ari we wese ufite ikibazo agera ku Isimbi TV akabasha kubona ubufasha bw'ibanze, nubwo badafite buri kimwe cyose cyose baguha ngo ibibazo byawe bishire, ariko base mupfa kugerageza mukatanga ubufasha mufite mu mifuka yanyu. Gusa ngiye ndahamagaza nganshimira umuryango mugari wa Isimbi TV, abamukurikira bose sabe mujye mumusengera kandi mukomeze mumuheshe umugisha, Imana ikomeze kumutiza uburame haba mu rubyaro rwe, famiye ye, umugore, abana wamuhaye, Imana yamuhaye, abo bose Imana ikomeze kubatiza uburame, sibyo, ndetse na famiye yiwe yose Uwiteka ajya kumeza kuba iruhande rwayo, kubera yuko sabe yakoze ibintu by'ubutware umuntu uri wese atapfa kugira. Mu by'ukuri rero njyewe nababwiye yuko ibintu byose byose umuntu wagiye gukora ibintu by'ubutware tugomba kuzajya tumucisha no ku isi kuri Nyayo TV show, tukavuga imirimo n'ibitangaza yagiye akora. Nyine biragoye ubundi umuntu ari muri iyi si akiri muri uyu mubiri, hari ibintu byinshi cyane nyine abantu batazavuga ukiriho, ariko mu gihe utazaba ukiriho nibwo bazajya babona uburemere bw'ibintu wagiye ukora. Akenshi na kenshi hari igihe tutita kubiga umuntu yagiye akora cyangwa se imirimo umuntu yagiye akora, ariko yamaze kuva muri uyu mubiri nibwo tujya twabona ibintu. Mu by'ukuri Imana sabe, Imana imuha umugisha utagabanyije, buri kimwe cyose azajya akora Imana ijye imuhamdagazaho imigisha yayo. Ndetse nanasabiye umugisha abanyamuryango ba Isimbi TV bose, Uwiteka akomeze kubagirira neza, akomeze kubatiza uburame, kandi mujye mureba Isimbi TV ntimukajye mucikwa n'ibiganiro ya produce buri munsi, mujye mubasha kubireba. Niba ushaka gukurikira rero Isimbi TV, nyarukira kuri Instagram bamwita Umurungi Sabe ukore follow. Kuri YouTube channel ni Isimbi TV nkuko abantu benshi cyane babizi. Hanyuma kuri Twitter Umurungi Sabe, abantu uri hose wabasha kumubona. Ndabashimiye cyane rero mwebwe mwadukutije amatwi yanyu cyangwa se amaso yanyu mugafata umwanya mukumva iki kiganiro twakoze. Uwiteka akomeze kubagirira neza, mwibutsa making sure ko n'umuturanyi wawe yakoze subscribe, umubwira ati rero hano hari channel yitwa Nyayo TV show, kandi umuntu wayikurikiye wese ayiruhukiraho akumviraho n'amakuru agiye atandukanye y'ibyamamare cyangwa se muri sinema nyarwanda, muri showbiz, muri sinema nyarwanda cyangwa se ahariho hose, makuru yose ukeneye ushobora kuyabona kuri Nyayo TV show. Ndabashimiye cyane rero, this is Nyayo TV show, tuzajya tubana umunsi ku munsi. Ciao ciao.